Niro nshuti bakunzi ba One K Show muri kumwe n'umuhungu wanyu Darius. Maze kumenyera ko buri cyumweru cya nyuma y'ukwezi tubazana segment yitwa Meet with the Star. Aho tuganira n'umustar tukamenya byinshi bimwerekeyeho yatari imbere y'amakamera cyangwa se mu binyamakuru. Umustar mbazaniye kuri inshuro twirwanya umunsi wose. Tujyana muri gym nubwo yakoze wenyine, dusangira breakfast, dukora photoshoot ndetse dukora n'ikiganiro kimbitse ku buzima bwe bwite. Nabibutse ko mwakomeza kudukurikira kuri social media zacu, muri kubona kuri screen zanyu ndetse na hashtag yacu One K Show Africa. Ntimujye kure, let's enjoy the show. Nkuko muri kubibona rero twasuye Lilian Miss Rwanda 2018 ahatangiye umunsi we akora imyitozo ngororamubiri ndetse akaza no kutwereka uko umunsi we uri bugende. Keep watching One K Show. Dusanze rero Miss Rwanda iradukunda Diane hano muri gym ari gukorera sport nubwo ayirangije, so tugashaka kuganira nawe gatoya, ariko tunababwira ko turi gukomezanya gahunda ze z'umunsi, kuko uyu munsi niwe mutumirwa wacu muri Meet with the Star. So Diane, comment tu vas? Meze neza. Usanze ukora sport buri munsi? Yego, nsanzwe nyikora. Ukorera hano buri gym? Yego. Kuba icyo wahisemo hano? Ahangaha ni ukubera ko hari abakoci beza, ikindi nka Nyampinga bahamaye kujya mpakorera. Ah, narinze ngo utuye hano hafi aho. Oya, ntabwo ntuye hano hasi. Yeah, sport se igufasha iki mu buzima bwawe bwa buri munsi? Imfasha kuba fit no kumva ameze neza, kuko iyo utayikoze ntabwo uba umeze neza. Uri fit? Yego, ntabwo ubibona. Sino ufite gahunda ki uyu munsi? Uyu munsi mfite gahunda nyinshi zitandukanye, kandi turaba turi kumwe murazibona. Hari shoot ya Koje Bank nka brand ambassador wayo, hari nko kubakorera ama publicite, hari byinshi, nari no guhura n'inshuti zanjye, ni ibintu bitandukanye bihari. Nawe ni inshuti yawe, buriya turaza gukomezanyaho. Dukomeze rero mujyane natwe, turacyari kumwe na Iradukunda Lilian Miss Rwanda 2018. Aka kanya rero Nyampinga w'u Rwanda akaba avuye kwitunganya, avuye kwiyuhagira, ubu ngubu akaba akurikiyeho ko agiye gufata amafunguro breakfast, ari byo tugiye kureba. Ugiye gufata iki? Ntabwo nyizi, ngiye kureba igihari. Ikiryoshye kindyohera mu nzu. Ukunda iki? Nkunda kurya foyi. Ushobora kuba ukunda kurya bisanzwe nk'ahandi hose, like cyane dajoma? Nkunda kurya cyane cyane, ariko kandi uri fiyeri boku. Sino urumva umeze gute nyuma ya siporo? Ndumva ameze neza nyine, wumva uruhutse, mbese uri kwinjira mu munsi neza. Ya, urumva witeguye kujya muri gahunda zawe neza cyane. Ok, tujyanye turakomeza.
uracyafite nimero wakoreshaga kera? Oya, narahimbye. Kubera? Sorry, wasigaye azifite. Bayikwiye? Ntabwo mbizi. Umunsi wo guhamagara, tubonane gute, abantu mwahirukanaga kera. Nawe urabyumva. Ubwo ufite indi nshyashya? Narahinduye ariko kuva naba minsi niyo nyine ndi gukoresha nshyashya. Wayimpaye isuku nari buyivuge. Zananye kwandikira muri telefone. Turabanza kuza. Bon appétit. Merci, appétit aussi. Enchanté. Parle de quoi? None se Lili, ni iki kintu ukumbura utakibona wabonaga kera ururimi utari waba misi? Ikintu nkumbura cya mbere ni ukugenda mu muhanda nyine ntihagire umuntu ubona ko nyine nahaciye. Urumva mbere ntabwo umuntu ntagagabano w'agabanzi naragendaga nirekuye nta kibazo ariko ubu ngubu barose aciye abazi kuri misi. Yego. Ikindi ni ugutega moto nkumbuye. Genda, ukumbuye gutega moto? Cyane, narayikundaga. Wate tugaswitchinga se ari hantu tugiye kujya tugahureho ugafata akamoto ngewe ntahaza mu modoka niko bimeze nagusanga tubikoresha ngenda ndagusanga turabikora tugende ufate moto ariko tukaba turangije rero gufata breakfast na Miss Rwanda 2018 Liliana tukaba dukomeje muri makeup aho ngiye kwigira neza kuko nyuma afite izindi gahunda ari buze kujyamo tuza kubereka nyuma kuko turamufite umunsi wose ntimujye kure nk'uko twakomeje rero kubibabwira aha ngaha dukomereje ni muri Asma Beauty Care aho Miss Rwanda agomba gukorera makeup dore nguriya rero akaba arangije gukora makeup nk'uko twari twababwiye kubera ko mubibona mwese ko yabaye mwiza cyane kurusha uko yari ameze mbere so how do you feel after the makeup beautiful uvuze ngo nubwo wahindutse wabaye mwiza kurusha ko wabaye mwiza kurusha uko wasaga mbere that's a compliment ariko I understand I'm kidding though it should be that's a compliment yeah uruko kubwira ko like unakoze yeah you go so what's next tujye ubu tujye kujya muri shoot yeah exactly where yeah Cogebank nkuko nabivuze kare ndi brand ambassador wayo rero hari amapibisite mba ndi gukora urumva bisaba ama photoshoot just aho abasitari bora muri photoshoot so let's go aha tugeze rero naho Miss Rwanda agiye gukorera photoshoot n'umuterankunga Cogebank ari nyuma yanjye muraza kumubona aho tugiye gukomeza gukurikira ibirimo biraberanga Thank you.
Aha rero photoshoot irarangiye na Miss Rwanda 2018. Nkuko mwabonye rero uyu munsi twirwanye na Miss Rwanda 2018 iradukunda Lilian. Tukaba tukiri kumwe na ngaha ariko ubu ngubu tukaba tugiye kugirana ikiganiro mu buryo bwimbitse aho tugiye kumenya ubuzima bwe bwite, akunda ibiki, akora iki ku buzima bwe bwa buri munsi bitandukanye ibyo twabonye uyu munsi. Mudukurikire rero tugiye kuba twakomeza tuganire nawe. Alors Lilian, dutangire umbwira ufite akazi naka kabyiniriro. Ndakagiye. Bakwita? Lili, Lilian bararihina niko abantu benshi bakunda kunyita Lili. Ok, reka dukoreshe Lili. So Lili, ni iki kintu wumva ukumbuye nyuma yo kuba Miss Rwanda 2018? Nyuma yo kuba Miss Rwanda ikintu nkumbuye ni ukugenda kuri moto, icyo ni icya mbere. Kuko ntabwo kuva nta muba nari nongera kuyitega. Ikindi ni ukuzajya nyine ngenda, urabizi nyine ubundi uri umuntu usanzwe uragenda nta muntu wo kubona uri free, ariko ubu ngubu abantu bose uciye baba bazi Miss Rwanda uhaciye, urumva hari ukuntu ni byiza yego, ariko hari ukundi kuntu nanone ije n'imodoka zihagarara. N'imodoka zirahagarara. Bose ugenda basuhuzanya kuri? Ngenda mbasuhuza nk'uko wabibonye. Umwana mwiza. So dukomeje, ni iki kintu cyo mu buto bwawe, mu bwana bwawe wumva ukumbuye? Mu bwana bwanjye nkumbuye ibintu byinshi cyane, kubera ko narakubaganaga nkumbuye ubusinyi kubagana, urumva kuko ntakibikora ndabikumbuye. Kuko kera nagiraga utuntu tudufite twinshi, ariko narabyenjoyingaga cyane, icyo cyo ndakizi. Yeah, so uretse icyo ngicyo, ni iki kindi ukumbuye mu buto bwawe? Mu buto bwanjye nkumbuye kujya nk'uko mbivuze gukina, hari ibintu nka gukina sai urayizi, ndayikumbuye kujya nyine niruka n'abana ukajya munsi y'imeza, hari ibintu udakora ubu ngubu kubera ko uri mukuru. Ego, ariko nkumbuye izo momenti z'abantu, ibyo bihe byose nagiye ngira. Uzi guteka Lili? Ndabizi. Uzi guteka iki? Umuceri, ibishyimbo bikaranga n'ibindi, n'isosi y'ubunyobwa. Nzi kwiteka neza cyane. Anyways, amaze gutorwa nka Nyampinga w'u Rwanda 2018, ubona byaragufashije, byahinduye gute ubuzima bwawe? Byahinduye ikintu kinini cyane mu buzima bwanjye, kubera ko ni ukuvuga ngo hari inshingano zindi zizije iyo ubaye Nyampinga. Ibyo rero bituma ukora, ubwo urumva narahindutse, hari ukuntu numva hari ibintu, hari imyitwarire nagiye mpindura kubera kuba Nyampinga, hari ugukura numva nyine kwa changement nyine yabaye muri njyewe nyuma yo kuba Nyampinga. Yeah, so icyo ngicyo nkikubajije turi buvuge mu buzima bwi sociale reputation yawe, ubuzima nyine buri sawe ubamo buri munsi bw'inshingano uvuze nk'uko uzifite. So ndashaka kumbwira muri buri kintu ikintu cyagiye gihinduka mu buzima busanzwe. Ntago urebye nta nubwo ari ikintu kinini byahinduye, uretse kuba uba ufite inshingano nyinshi nk'uko mbivuze, ugasanga ntago ubona umwanya nk'uwo wabonaga mbere, ariko ntago nanone ubura, ukora uko ushoboye ukawushaka nyine nk'uw'abantu, inshuti zawe, famiye yawe, ugomba kubabonera umwanya abo ngabo. Reputation yawe ubona yarahindutse? Yarahindutse kubera ko uyu munsi niyo ndi Nyampinga, ni kuvuga ngo ufite reputation nziza, ndibaza. Ego, bitavuze ariko na mbere ko ntari nyifite, nari yari nziza. Yeah, so urateganya ku niki wifuza kugeraho mu gihe ufite iri kamba rya Miss Rwanda 2018? Ni ukwashivinga amaproje yose nari ngifite, ni ukuvuga ngo mbere nari hari amaproje wabaga ufite mu mutwe wawe, ukumva hari ibintu ushaka kuzakora, ariko kubera ko navuga ko ntabwo uba ufite platform yo kuba wabigeraho, ariko ubu ngubu kubera ko hari iyo platform mfite, ndumva nteganya kuzabigeraho. Nko ku icumi wakwiha amanota angahe ukurikije ibikorwa ufite kuri gahunda zawe gukora, ubona ugeze kuri kangahe? Ngeze nko kuri 50. 50. Umaze gukora iki n'iki? Ibikorwa bigiye bitandukanye. Hari projet yanjye yo gupromoting culture tourism, kubera ko hari natangije campaign nahereye muri Ngororero, nzakomeza n'ahandi hirya no hino mu gihugu.
hari indi proje nayo afite yo kurwanya ikibazo cy'imirire mibi nahereye ku nkombo nayo izakomeza izagenda ikomeza ni ukuvuga ngo nzabamenyesha ariko zirahari kandi ndacyakomeje ku nkombo ni iki kintu wigiye ku nkombo ikintu nigiye ku nkombo ni uko ndavuga ku bantu cyane cyane ku bantu kubyina ururimi n'ururimi rwawo hari amagambo wibuka wumvishaga gutangaza ukuntu avugitse kuvuga ngo urakoze nibyo byanungwe cyane byari barabivugaga simenye ko ari kunshimira ariko nzagutungurwa no gusanga ko barimo barambwira ngo urakoze bavuga gute ntabwo ndyibuka neza ariko ni ijambo mbese bitanahuwe na gato ariko ururimi rwawo nirwo nahigiye no kubyina amashi so bye byose igihe kigera donc y'umwaka urangiye ikamba uri hamwe mu mugenzi wawe wundi ukurikiyeho urateganya gukora iki nyuma yo kuba nyuma y'uko manda yawe y'umwaka irangiye nyuma y'umwaka nzatangira ishuri kubera ko ubungubu nta narahagaritse uyu mwaka ndi Nyampinga then nzakomeza gukora ku maproje yanjye n'ibindi wambwiye ko wiyamamaza wavugaga ko uzateza imbere arye ni cultural tourism visit Rwanda zibisobanuye bisobanuye iki kuri bo visit Rwanda ni campaign yatangijwe mu Rwanda kugira ngo abanyamahanga bashishikarire kuba baza gusura ibyiza dufite mu gihugu cyacu ko nabonye abanyarwanda batayizi kandi biri mu nshingano zanyu ubwo ni ukuvuga ngo ngiye nka campaign yanjye no gupromotinga cultural tourism ubwo ninye promotinga nabwo nzaba ndi kugenda promotinga visit Rwanda kuko niwe ubasha bamenye nyine nyi promotinze bazajya gusura ayo ma culture sites bajye gusura amamize urumva bazaba bari gusura nanone Rwanda okay ubwo tuzabaza niba aricyo visit Rwanda bisa nanditse ko ngiye visit Rwanda arsenal ariko anyways alright so Lili bakunze kuvuga ko abantu iyo bamaze kuba ba Miss umuntu abaye Miss Rwanda arahinduka agahinduka ku nshuti ze nazongera kuzibona reka tuvuge ko uyu munsi ugomba kuza muri anniversaire yanjye nabwiye abashuti banjye bose ko ugomba kuba uhari ntiwaza nshaka ujya muri iyo place gatoya hanyuma noneho kukamamagara ukiexcuse kuri telefone alo Alo? Oui. Bite se. Bite. Amakuru. Meza bito. Nanjye ni byiza ko wirakaje. Aya ntabwo ndakaye kubera? Ndabizi ko wandakariye. Nsha ntabwo ndakaye kabisa bite se. Ni byiza amakuru wowe? Sha bisanzwe. Nanjye se kuri kuvuga nk'aho bidasanzwe. Nsha ni bisanzwe kabisa sinzi icyo ushaka kumbwira ariko ibi ndumvijwe ari bisanzwe. Ndabizi ko warakaye ariko warandakariye ngo sinaje ariko nari mfite ibintu byinshi byo kujyamo mbabarire ndabizi ko utanyumva ubu ngubu nibaza ko iyo umuntu afite impamvu zituma ataza nibura arabivuga sinzi arabivuga oya reka nkubwire urabizi ko ntabikora nyine ntabwo nawe kudeseva gutyo byarabikoze oya reka nkubwire nyine niyo mpamvu ugomba kuzicara tukicara njye nawe nkagusobanurira ukuntu byagenze ndabizi uracyarakaye ntiwananyumva oya ntacyo mbwira uko byagenze nta kibazo urumva nagize akazi kenshi uriya munsi nta nubwo nabonye ukuntu mfata telefone yashizeho umuriro nari nagiye no mu ntara ntabwo nari mfite no gucumeka rero ubwo urumva ntabwo nari kubona ukuntu mbikubwira kandi nageze i Kigali bwije nakundi ndabizi ko nakundi nibyo byawe muri iyi minsi nakundi oya wirakara reka nkubwire nk'umuntu w'umujama wanjye tugende nimugoroba tuze kujya ahantu noneho nkusobanurire neza turiyunga ndabizi nta problem ariko uzi utari kwivugisha gutyo uri guseka nyine ndabizi ko atari ukomeze nawe uzi rero waretse injuga urimo uravugisha ukuri oya niko bimeze nta kibazo sawa ubwo ndaza kuguhamagara sawa Lili ubusanzwe akazi ka Miss Rwanda kaba ari akahe kuko akenshi abanyarwanda sinibaze ko bazi inshingano za Miss akazi ka Miss Rwanda kaba ari akahe mu gihe cy'umwaka umwe biba bitandukanye nyine usanga ifite biterwa na gahunda ifite icyumweru kuko usanga
abo muba mukorana babishinzwe baguha schedule y'icyumweru kuvuga ngo hari igihe ufite guhura n'aba partners mukorana, hari igihe ujya gukora ku maproje yawe, hari inama, ni ibintu bigiye bitandukanye nk'uko wabibonye umunsi usanga nyine ufite umunsi uri bizi umunsi wose. Ntabwo abantu benshi nk'uko abantu benshi baba bazi ko ibaye iminsi ni uku ni nka vakansi, niko abantu benshi babifata. Ariko urebye mu by'ukuri uri gukora cyane, ufite inshingano nyinshi, uri ufite ibintu byinshi byo gukora, ntabwo uba wicaye nyine. Ya Cogebank kuko n'ubundi tuvuye muri photoshoot ya na Cogebank. Cogebank nk'umuterankunga agarugaramo kenshi kangahe gashoboka? Cogebank nk'uko dukorana n'ubundi ni brand ambassador wayo, bagaragaramo cyane, ariko urebye ntabwo ari ibintu ntabwo bafata umwanya munini cyane kuvuga mu magahunda mba mfite. Ni ukuvuga ngo kubera ko kubera ko ndi brand ambassador kintu nkora ni kwamamaza. Ni kwamamaza, hari igihe biba ngombwa ko njya mu ma event yabo baba bateye inkunga nk'uko batera inkunga Miss Rwanda, ni ibintu nk'ibyo bigiye bisanzwe. Lili, ni iki kintu kigushimisha mu buzima? Ni iki kintu? Ikintu kinshimisha ni ukuba Miss. Tusoreze ku kibazo cya nyuma, ni izihe nama, ni inde muntu wakugira inama nziza mu buzima bwawe utazigera wibagirwa? Ni mama. Ni uko akunda kumbwira, hari ijambo akunda kumbwira cyangwa se n'abandi bana tuvukana, ni ukuvuga ngo akunda kuvuga never give up. Nyine akubwira nyine ibintu byose ujye ubigerageza byange ariko wagerageje kugira ngo utazanaregreta ko utabikoze nyuma, ariko ubikore byange wabikoze cyangwa binakunde, kuko you have to try no matter what. Naho inama mbi wagiriwe mu buzima? Iyo nama ntabwo nayibuka, kuko ari mbi urumva ntabwo nayibuka. Ntabwo wayibuka? Tugushimire cyane rero kubw'umwanya wawe, nizera ko n'ubundi na gahunda ziracyakomeje, hari abashuti bawe ugiye kumpresenta. Twe turi kumwe rero na Miss Rwanda 2018, Iradukunda Lilian, aho twagerageje kuganira nawe bimwe mu bintu akunda mu buzima bwe, gahunda ze za buri munsi n'ibindi mwagiye mubona. Nimugiye kure rero muracyari kumwe nanjye Darius, iyi ni One K Show. Nkuko rero kuri gahunda za Miss Rwanda uyu munsi hari hariho yuko agomba kubonana n'inshuti ze, icyo tuje gukora hano kuri Serena Hotel. Abashuti be nubwo mbona mbaza, ariko waba mpresenta? Tugende se bashakaga kubabona? Bampresenta. Hi. Hello ladies. Hi. How are you? Ndi ko ati nase semeye abwira ko ndi buze kujya kwirirwana na Darcy, twiriwe turi mu guhera mu gitondo twirirwanye njyewe na yambwiye ngo arashaka guhura n'abakopine banjye. Wabonye? Ndarengana. Urarengana? Ya. Wahereka umbwira ngo urashaka ngo tugende ngo turebe abo bakobwa. Ese n'aba waturanyije antuka kabisa. Antuka. Nshuti bakunzi ba One K Show, nizere ko mwagize ibihe byiza mu kureba ikiganiro twari twabateguriye uyu munsi. Mbibutsa ko Meet with the Star iba rimwe mu kwezi, kandi ushobora kubigiramo uruhare utubwira umuntu wifuza ko tuzaganira nawe ubutaha. Mukomeze mutusangize ibitekerezo byanyu kuri social media zacu, muri kureba kuri screen zanyu. One K Show nakagaruka, mwari muri kumwe n'umuhungu wanyu Darius nawe ubutaha. Hello man, ndi kumva nari comfortable, ari kwako nari gake. Ibaze iramutse yishushanyije. Yaba nsebye. Ntabwo bigaragara. Njye mwaza ngo ukunda icyayi. Ndagira nte? Rero ngo ni ukuri kw'Imana mu ijuru. Umva ni ukuri kw'Imana. Mana umusenyi iriyambe cyangwa amazi? Ese urumva igihe nari nkubwira ibintu ari nuko use? Ruseka iki mwatwajemo? Kukundeba. Ni uko wari uri kuvuga, nari ntegereje kumva. Ngari kandi kuri kukureba. Ikintu nshaka kumbaza. Ukunda amaronji? Iyi niyo mpamvu turi kuyarya. Ukunda burete? Niyo mpamvu uri kuzirya? Niyo mpamvu uri kuzirya. Biyaboneka ko musumba bigeze hasi. Ntabwo yasangaje? Yes.
Intsinzi bana b'u Rwanda basa. Ese ubyo urabyumva se? Niwe man, niwe n'ukuri kwimana. Gutya basi ni bon. Nga abadi. Tabe kire bya bon, kire bya mama. Amavanga. Ese ubwo ba uri kwicira imibu bro, come on. Ese na makosa ya uri kwicira imibu. Hey. How are you? My name is Darius, Miss Rwanda 2018 new boyfriend. Thank you. Oh no. Thank you. My friend. Wewe se kuri gukoresha iPhone. Nzabi nakunda yavuga iPhone ntago ari yari. Ntago ari iPhone yari. Ni urumva nandi kubeshya. iPhone ntago ari yari. Uzabishyira muri behind the scene. Iyi ntago ari. Oya. Ogira techno. I can't. Iphone na go ari yari. Miss. Ini phone ya David utabashe.